Ikaze nanone, twinjiye mu gice cyacu cy'ingingo y'umunsi. Nk'uko twanabigarutseho dutangira iki kiganiro, uyu munsi turaza kwitsa cyane ku muzima ariko n'umutekano. Turagaruka ku myanzuro yafashwe mu rwego rwo kurwanya ibinyobwa bitujuje ubuziranenge. Ejo ku wa mbere tariki 3, ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura imiti n'ibiribwa, Rwanda FDA, cyatangaje ko cyafunze inganda zigera ku 101, ni inganda zenga inzoga mu Rwanda. Ni icyemezo cyafashwe hashingiwe ku bugenzuzi bwakozwe n'iki kigo, hagendewe kandi ku mabwiriza agenga ubuziranenge. Ku itangazo ryo ku ya 2 Kanama 2026 ryerekeye ifungwa ry'inganda zikora ibinyobwa bisembuye, ni icyemezo kandi cyaje gikurikiye icyemezo cyari cyafashwe cyo gufunga izindi nganda zigera ku 8. Ni mu gihe kandi Minisiteri y'Ubuzima yo yari yatangaje ko mu mezi 6 gusa abagera kuri 50 bahitanywe n'inzoga n'ibinyobwa bitujuje ubuziranenge, mu gihe abagera ku 100 bo bahumye burundu bitewe n'ingaruka zayo. Uyu munsi turaza gusesengura iki kibazo mu buryo bwagutse, turebe ese izi ngamba zifashwe zije gukemura ikibazo ku kigero kingana gute? Turagaruka kandi no ku iperereza n'igenzura rikorwa rigaragaza gute iki kibazo. Turinjira muri iki kibazo mu buryo bwagutse, turebe n'icyo Abanyarwanda basabwa mu rwego rwo kwirinda ingaruka zirimo no gutakaza ubuzima. Nyemerera Adolphe twakira abatumirwa bacu. Turi kumwe n'umuvugizi wungirije wa Guverinoma y'u Rwanda, Uwera Jean Maurice. Mwaramutse. Mwaramutse neza, Adolphe. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Kandi n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, Dr Thierry Murangira. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Reka namwe tubahe ikaze. Murakoze cyane. Reka duhere muri guverinoma n'umuvugizi wungirije wayo. Ni ikibazo gifite uburemere mu mibare Edith amaze kuvuga, ariko hamwe n'ingamba ziri gushyirwaho, harimo n'ubugenzuzi buri gukorwa mu nganda ndetse zimwe zigafungwa, turagana he? Turagana ku gusubiza agaciro Umunyarwanda, kuko byanga bikunda hari icyagomba gukorwa. Tumaze kureba, wumvise mu kanya imibare mugenzi wawe watangaje, hari icyo nka guverinoma irengera Umunyarwanda yagombaga gukora mu maguru mashya. Urebye imibare y'urubyiruko rutangiye kurwara diyabete, ukareba bagenda bahura n'ubuhumyi, ukareba umurimo warutangiye kunanirana ku bana bakiri bato, hari icyagombye gukorwa mu maguru mashya. Yego. Hanyuma rero ubwo twabonye nimugoroba izindi nganda 101 ziza ziyongera ku zindi 8 zari zatangajwe mbere, nazo zakorewe mu bugenzuzi zigafungwa. Mbere twari twabonye inganda zikora ibyiganje byitwa ibyuma cyangwa se za jeans, ariko nimugoroba twabonye izikora ibikomoka ku bitoki n'amasaka, izikora ibikomoka kuri za tangawizi. Abantu ntabwo bibwiraga ko mu nganda kuko mu itangazo no mu byemezo bifatwa bavuga ko ibinyobwa gakondo byo bikoze neza, nta kibazo biteje. Abantu bibwiraga ko mu nganda zenga inzagwa, ibigage, nta kibazo kirimo. Icyagaragaye ni uko ziriya zose zagiye zagaragaye kuri urwo rutonde, ni uko hari ibyo zitakurikije, harimo amabwiriza y'isuku, kugira abakozi babizobereyemo, ibikoresho n'ibindi. Abo bose bagiye ubona nuko byanga bikunda hari ibyo batujuje mu mabwiriza yari yarashyizweho. Reka tujye kwa Dr Murangira. Mukora mu rwego rw'ubugenzacyaha, ubwo turabyarisha nanone n'ibyaha. Reka turebe, mukurikije mu kazi mukora, mubona izi nzoga zari zifite imbogamizi ki ku kurwanya ibyaha? Kuko umuntu ashobora kwibaza, ni inzoga zagiraga ikibazo ku buzima, ariko reka tujye no mu byaha. Ese hari uruhare zagiraga, hari icyo zatezaga nk'ibyaha muri sosiyete? Urakoze cyane. Zagiraga ikibazo mu buzima, ariko noneho n'ubuzima bwo mu mutwe. Iyo uvuze ubuzima, twumve n'ubuzima bwo mu mutwe n'imyitwarire n'uko bitwara abantu. Wasangaga bifite uruhare runini mu byaha bitandukanye. Ibyaha byose wabona byinshi n'ibyo tubona biza ku isonga: gukubita no gukomeretsa, ubujura, amakimbirane mu ngo, gusambanya abana, habaga harimo uruhare rw'izo nzoga kubera ubusinzi bukabije. Ndetse hari n'aho udatekereza ko hari n'ubusinzi, ubona ko abazinywaga bose wasangaga bataye umutwe, muri rya jambo ryo hanze, ugasanga arakora ibintu bitari iby'umuntu muzima. Ejo zamushiramo ukabona ni umuntu. Atangiye kwicuza ngo iyo mbimenye. Urugero rutoya. Yego, mbere y'uko tujya ku rugero, muratufasha tuse nk'abagaruka kwa Maurice, turebere hamwe, turaza kubigarukaho Dr, ariko reka turebe ku bintu abantu barimo kwibaza mbere y'uko tugera no ku ngamba. Izi nganda nyinshi zifite ibyangombwa zagiye zifungwa, zifite ibyangombwa, ndetse abantu bakavuga bati zari zarahawe ibyangombwa zikorera mu gihugu bizwi. Reka turebe mu bugenzuzi Rwanda FDA yakoze na guverinoma mu rwego rwo kugira ngo noneho tugere ku rwego rwo gufungira izi nganda zingana gutya. Mwasanze izi nganda zifite ibyangombwa zikora ibihabanye, cyangwa se umuntu yakwibaza ubugenzuzi ntabwo bwakorwaga cyane, habaye iki gituma uyu munsi zifungwa kandi zari zisanzwe zifite ibyangombwa? Navuga ko ubugenzuzi bukorwa buri gihe, ubugenzuzi burakorwa, ndetse inganda zitujuje ibisabwa zikunda gufungwa. Ariko ubu noneho icyaje gituma ibi byose binaba ni uko hagiye hagaragaramo gukora ibihabanye cyane n'ibyo basabye. Ugasanga urugero rworoshye, werekanye imashini zigomba gukora ibinyobwa uzakora, ariko nta musaruro ufite utunganya. Hari nk'ibyo yari avuze bitunganya umusaruro w'ubuhinzi, ukavuga ko ukora inzoga zo mu bitoki, ariko ugakoresha flavors zo mu nganda, zikorwa n'inganda. Nta bitoki ugira nta musaruro, nta bahinzi ugira nabo contract mu makoperative ngo ube wakwerekana uburyo ki wakira umusaruro w'ibitoki, uburyo ki uwutunganya. Niba kandi unafite uburyo ki ukorana n'abo baturage, ukaba ukora ibyo bitoki, ugasanga ufite nk'urundi ruganda, ufite uruganda rumwe mu rundi. Hari urwerekanye kugira ngo uhabwe ibyangombwa, of course rufite na cost of production kugira ngo igiciro cy'ibyo wakoze kibe kigiye hanze. Noneho wareba ukazasanga birahenda, ugasubira ugakora mu buryo buri bucishije make kugira ngo ubone menshi, ugakora uruganda mu rundi. Baza muri inspection, ukerekana rwa ruganda weretse Rwanda FDA n'abashinzwe ubugenzuzi, ariko nyuma ukazajya ukoresha ikindi gice cyihariye kandi kinasa nabi. Hari amafoto aba mu iperereza bagiye berekana ibyo bavumbuye, muramutse muyabonye mwagira ubwoba. So, bikwereka ko hari icyakagombaga gukorwa na Leta y'u Rwanda kugira ngo irengere ubuzima bw'abaturage hakiri kare. Kuri icyo tutarakivaho, hano hari nk'uruganda abantu benshi bibajijeho rwitwa Southern Province Investment Corporation. Urwo ni uruganda rw'ishoramari rya leta, kubera ko rwahuriweho n'uturere dutandukanye tw'Intara y'Amajyepfo, rwakoraga n'ikigage cyitwa Ituro, nacyo ruri mu ruganda nyine iyi produit yarwo yakuwe ku isoko. Abantu bakibaza, abantu batekerezaga ko ari uruganda ruri clean, rudafite ibibazo, kubera ko rwanashyizemo ishoramari rya leta. Biravuze ngo ubugenzuzi buri gukorwa haba ku nganda izo arizo zose ziri mu gihugu muri Yego, ubugenzuzi buri gukorwa ku nganda zose zitunganya umusaruro zigakora ibyo kunywa, zaba ari izo leta ifitemo uruhare n'abandi bashoramari, abo bose baragenzurwa, kandi iyo bidasa neza birahagarikwa. Yego. Yego, reka dusubire kwa Dr Murangira. Twari dufite ikibazo cy'ijwi, ntabwo twabumvaga neza, ni nayo mpamvu twari twabambuye ijambo gato. Ariko twavugaga ibijyanye no kurwanya ibyaha n'icyo izi nzoga twavuga zatezaga mu kwiyongera kw'ibyaha. Mwari mugiye kuduha urugero, mutubwira muti iyo ubigenzuye usanga aba bantu uretse kuba ubuzima gusa buhungabana, ariko n'ubuzima bwo mu mutwe byatumaga umuntu akora ikintu, yaba agarutse mu buzima busanzwe ugasanga nawe ntabwo asobanukirwa uburyo yakoze icyo kintu. Ubwo twavugaga muri make nk'uruhare rw'izi nzoga mu mikorere y'ibyaha, cyangwa se ku ngaruka mu mibereho y'abaturage. Ingaruka ku ruhare rw'ibyaha, ku ikorwa ry'ibyaha, usanga byari bifite, izi nzoga zari zifitemo uruhare runini, kuko wasangaga bifite zagiraga ingaruka ku buzima bw'imitekerereze, uburyo umuntu afata icyemezo n'ibyo akora. Wasangaga akenshi nk'uwafashwe yakoraga icyaha runaka, ejo zamushiramo ugasanga aricuza, aravuga ati nanjye ubwanjye sinumvaga ibyo nkora. Ibyo bikugaragariza ko ibi bintu birenze kuba gusinda, ahubwo harimo guta umutwe. Kuba gusinda no guta umutwe biratandukanye. Umuntu ukora ikintu ejo akavuga ati ntabwo rwose nzi ibyo nakoraga, ugasanga aricuza. Dufashe urugero nko ku byaha byo gusambanya abana, mu mpamvu eshanu zakozwe mu isesengura, nko gusambanya abana, ubusinzi cyangwa se guta umutwe buza ku mpamvu ya gatatu, na 13% bingana n'isesengura ryakozwe kuri iki cyaha mu mwaka hagati y'2018 2024. Iyo tuvuga 13% ntugire ngo ni bikeya, 3700 case harimo izi zatewe no kuba ababikoze wasangaga bataye umutwe. Hanyuma gukubita no gukomeretsa, ubusinzi no kuguta umutwe biza ari iya mbere, kuko abantu ngo basangiraga cyangwa bakoranaga bari kugikwa, bagira akantu gato ugasanga barakomeretsa, ukagira ngo abantu ntibari baziranye cyangwa hari ikindi kintu bapfaga. Wababaza, tekereza abantu bavuga ngo bapfuye amafaranga 200, ugasanga umwe havuyemo kwica undi, kumukomeretsa bikabije, amafaranga 200, ariko wabareba uko bameze ugasanga mu mufuka harimo twa tuntu. Ibyo ni ibintu tugenda tubona. N'amakimbirane yo mu ngo, amakimbirane yo mu ngo ku kigero cyo hejuru ashingira kuri ibi bintu byo guta umutwe by'ubusinzi bukabije. Genda akoresha wenda ijambo guta umutwe, kuko burya hariho usinda ugasanga yasinze mu rugero, ariko noneho hariho n'uta umutwe, ibyo yakoraga ugasanga si iby'umuntu ufite ubwenge buzima. Yego. Hazamo ibyaha byo gutagaguza umutungo kubera ubwo businzi, ni amafaranga ujya gupfusha ubusa. Hazamo ingaruka zo kurwana n'uwo bashakanye, guhohotera abana, kuba irresponsible, kutita ku nshingano z'urugo. Urumva ibyo byose biragenda bigashingira ku muryango, ugasanga umuryango urasenyutse, bigenda bigira ingaruka zifite imizi, abana guta ishuri, abana kwandagara, ubukene mu rugo, kudakora. Ibyo byose ni ibintu usanga bishingiye kuri iki kintu cyitwa ngo nibyo hanze aha bari kubyita amazina nyine, ngo bifite n'amazina usanga akabije, ateye n'ubwoba, ukumva umuntu ngo yitwa ngo inzoga ngo yitwa tuduruwa. Hari ibyo uvuga ukumva urasetse, ngo iyo ayinyoye aho areba niho akomeza, agenda asekura igikuta, agenda usanga n'ayo mazina nayo ajyanye n'ikirimo, ugasanga ni ibintu igihe cyari kigeze ko hagira igikorwa, kandi mu buryo mu buryo byakozwemo. Yego, Maurice, bivuze ko haba kuri izi nganda 8 zabanje gufungwa zibanda cyane kuri jeans, n'izi 101 zafunzwe, iziri gufungwa cyangwa n'izizakomeza kugenda zifungwa nk'uko na Rwanda FDA yabivuze, ni izitujuje ibipimo by'ibyo zakagombye kuba zikora. Ntabwo ari buri ruganda rukora jean cyangwa rukora urwagwa cyangwa ikigage ruzafungwa. Ese twarebye umusaruro ubundi uva mu gukora inganda nyinshi za jean, tuvanamo uwo musaruro? Hari abari kuvuga ngo zitanga akazi n'imisoro, hari n'abari kuvuga ngo zitanga imisoro. Tubivuge mu buryo bweruye, tuganire, kuko turi umuryango, turi Abanyarwanda. Ubu hari umuryango n'umwe muri kino gihugu udafite umuntu wishwe na tuno tuyoga twa jean. Uramutse ukoze iperereza, hejuru ya 50% by'imiryango nyarwanda wagenda usangamo umuntu umwe cyangwa se abarenze umwe bishwe n'utu tuyoga, utu twitwa jean. Kuba twari tuzifite ari nyinshi byonyine ubwabyo ni ikibazo. Urebye na miliyoni 14 z'Abanyarwanda, kubera iki twagira inganda nyinshi za jean aho kugira inganda nyinshi zitunganya umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi, ibikomoka ku bworozi? Kubera iki twisanze ku mubare w'inganda zirenga 100 zikora gin cyangwa se ibizikomokaho? Hari abari kuvuga ngo inzoga ni umuco nyarwanda. Tutabeshyanye, inzoga ni umuco nyarwanda? No. So, ibyo byose rero ni ibikwereka ko hari icyakagombye gukorwa, tutitaye ku mubare, tutitawe ku zisigaye. Rwose ntakubeshye, n'izisigaye zakagombye guhindura umurongo w'icyo zakora, kuko ntabwo Abanyarwanda bakeneye inganda nyinshi za gin cyangwa se iz'inzoga kuruta izitunganya umusaruro. Yego. Yego, hari ibyo minisitiri yagarutseho turi hano mu kiganiro, avuga ko abantu bihishe muri politike y'igihugu yo kuzamura umubare w'inganda, noneho bashyira imbaraga mu gukora izi nganda zifite izi nzoga. Umuntu akibaza ngo muri iyi politike y'inganda, umuntu uyu munsi yavuga ngo ni iki kigiye gushyirwaho imbaraga? Kubera iki habayeho ukuzamuka kw'iyi mibare uyu munsi z'inganda turi gufunga, ndetse benshi bakanavuga bati zahawe ibyangombwa? Uyu munsi twavuga ko ari irihe somo abantu bakwiye kwiga nka guverinoma kugira ngo hagire igihinduka muri iyi politike y'inganda? Urakoze. Icyo ni ikibazo cyiza. Ahubwo tubonyemo isomo ry'uko one, Abanyarwanda barashoboye. Igisigaye ni ugukomeza kwerekwa ahubwo amahitamo mazima, kuko buriya kugira ngo ubone izo nganda zirenga 100 nazikorera icyarimwe gin kandi zikaba zacuruza, ni uko ziramutse zikoze n'ibindi bihindura ubuzima bw'abaturage nabyo byakora. Ahubwo isomo ubwo ririmo ni ugukomeza kwereka abashoramari igikenewe kuruta kubafasha gusa gufungura bizinesi mu buryo bwihuse mu masaha 6, ariko kandi hakagombye no kubaho kubereka orientation, ni ibiki bikenewe bitewe n'akarere barimo. Yego. Yego, hanyuma Dr Murangira, ibyo ari byo byose, aha muri izi nganda ziri kugenda zifungwa ntabwo haburamo ibyaha. Iyo umuntu akoze ibinyuranyije ubundi n'uruhushya yahawe, bikanagira ingaruka ku buzima bw'abaturage, nibaza ko nk'inzego mushinzwe kugenza ibyaha, aho ngaho harimo ibyaha. Mwatubwira ibirimo ni ibihe, abamaze kubifatirwamo ni bangahe? Reka mbanze mbahe wenda nk'ishusho imwe y'ukuntu abantu bakoraga. Hari icyo twavuze cyo kwerekana uruganda ruzima n'imashini nzima, shyira hariya, bagahabwa license, bagahabwa ibyangombwa, ariko inyuma bakagenda bagakora ibintu bya kimeza biteye isoni byo kuvangavanga ibintu badakoresheje imashini. Icyo uruhare byagize ni uko umusaruro wavuyemo waje ukajya ku giciro cyo hasi. Ubundi umusaruro uciye muri ziriya mashini nzima, igiciro cya biriya bintu bakora kijya hejuru. Ariko noneho bo bagize gutya, baravuga ngo reka tugabanye ibyo dushyiramo, dukore uyu musaruro, hanyuma tubukwirakwize mu Banyarwanda ku giciro gito. Iyo usuzumye harimo n'umugambi mubisha. Iyo usuzumye icyo kintu harimo umugambi mubisha. Tugende tubishyire ku giciro gitoya, bibe nyine bya kill me quickly. 300 kakaba karakurangije, ubwo umunsi wose ukirwa. Abanyarwanda hanze babyise icyuma. Ubwo izo zose yari amazina yose babikwibiye mu kintu kimwe cyitwa icyuma, kubera ingaruka ku mubiri, ku mitekerereze bigira. Noneho rero iyo tugiye gusuzuma, iyo tureba mu buryo bw'ibyaha dushingiye ku ngingo, hariho usanga icya mbere cyiza ni icyaha cyitwa guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegesha ubuzima. Gishobora gushegesha ubuzima, gishobora kukwica cyangwa kigashegesha ubuzima. Hari abo rero twabonye iriya mibare y'abantu minisitiri ejo bundi yababwiye bapfuye direct, bishwe n'ibyo bintu. Hariho n'abashegeshwa ubuzima, abapfuye amaso, bahumye batakibona. Hano bihanwa n'ingingo y'115 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iyo ubihamijwe n'urukiko ashobora guhanishwa igihano kiri kuva ku myaka 2 kugera ku myaka 3, n'ihazabu 300,000 kugera kuri 500. Ariko iyo cyatanzwe, iyo icyo kintu cyatanzwe, icyo kinyobwa cyanyowe Giteye indwara idakira, cyangwa se kigashegesha umubiri, cyangwa kigatuma hariho urugingo rw'umubiri rutongera gukora, igihano kirazamuka. Igifungo kuva ku myaka 20 kugera kuri 25, n'ihazabu y'500,000 kugera kuri miliyoni. Wumve ko hano bikomeye, wumve ko niba hari abantu bishwe na za nzoga na bya bindi ibyo bari banyoye, bumve aho uburemere mu buryo bw'amategeko bigera. Ibi bintu bizamo guhimba no guhindura inyandiko, ugasanga hari abagiye bafatwa bavuga ngo bafite S-Mark, bafite ngo za stamp za Rwanda Revenue, bafite impapuro. Haba harimo ubujura bwinshi, amanyanga menshi. Naho igihano, iyo bihamijwe n'urukiko, ni imyaka 5 y'igifungo kugera kuri 7, na miliyoni kuva kuri 3 kugera kuri 5 y'amafaranga y'ihazabu. Hari abo twagiye tubona kwigomeka ku bayobozi, kwigomeka ku buyobozi, ugafunga, ejo akaza agakuraho akongera, cyangwa akaresistinga. Iyo bavuga kwigomeka, ni ukwigomeka ku byemezo by'ubuyobozi. Nayo igihano ni bihanwa n'ingingo ya 230, aho uhamijwe n'urukiko igihano ari igifungo cy'amezi 6 kugera ku mwaka 1. Hari ikindi cyaha kizamo kitaburamo muri ibi bikorwa, kunyereza umusoro. Harimo abo twabonye bagiye banyereza umusoro. Harimo bihanwa n'ingingo ya 276, ubihamijwe n'urukiko ashobora guhabwa igihano cy'igifungo hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5. Ibi ni ibyaha muri make biri kugenda byagiye bigaragara, ariko iperereza ntirirangiye, hari n'ibindi bishobora kuzavukamo. Abafunzwe ubu ngubu bageze kuri 61 kugera ejo. Iperereza rirakomeje, bashobora kwiyongera kuko ni urugamba twatangiye, ni kampeni twatangiye kurwanya ibi bintu, ntituri buhagarare, bizakomeza kugeza igihe ibifitiye akamaro Abanyarwanda ari byo bigomba guhabwa intebe muri iki gihugu. Yego, Maurice, turimo turafata ingamba nka guverinoma zo guhashya ibi bintu, ni ku ruhande rwo gushyira mu bikorwa gufunga izi nganda, ariko abagura n'ubundi ni Abanyarwanda, nibo baguzi. Batabonetse, uru ruganda ntirwabona ubagurira. Birajyanishwa gute no guhindura imyumvire y'abaguzi aribo Banyarwanda, ku buryo umuntu amenya ngo ubuzima bwanjye bufite agaciro, ntabwo nshobora kubushora ku kintu cyanditseho muri ture, aya mazina yonyine kuba yatinyuka akayigura? Birajyanishwa gute no guhindura imyumvire y'abaguzi aribo Banyarwanda turi kurengera uyu munsi? Urakoze. Birajyanishwa n'ibiganiro mu nteko z'abaturage, mu biganiro bibera nyuma y'umuganda, birajyanwa n'inzego z'ubuyobozi bwo hasi mu baturage, ba mudugudu, mutwarasibo, bajyanama b'ubuzima, nabo turajyanamo muri uru rugamba, kuko nibo nabo baba bazi urugo ku rundi, ya miryango navuze iba igiye ifite baba bakuru cyangwa bato babaswe n'izi nzoga cyangwa se n'ibi binyobwa birimo uburozi. Njye byitwa ko ari ibinyobwa birimo uburozi kuko ni uburozi. Na bariya rero mu nzego z'ibanze, abajyanama b'ubuzima, ba mutwarasibo, ba mudugudu, nibo baba bazi umuturage, bari kudufasha cyane. Cyane cyane ko niba munabibona, izi nzoga ziri kugenda zivanwa aho zicururizwa, nabyo ni ubutumwa. So byose rero birajyana byanga bikunda, kandi buriya turi abaturage bumva, Abanyarwanda turumva, kandi turi n'umubare muto, kugira ngo ubutumwa bwihute biroroha, amakuru aragenda kandi umuturage arumva vuba. Yego, hari izi nzoga zari locally brewed, ariko hari n'izindi ziba imported. Reka izi nazo tuzivugeho, zishobora no kuba ziri muri category imwe n'izi ngizi n'ubundi twari dufite hano imbere mu gihugu. Ndavuga cyane kuri izi za gins. Izi zo biraza kugenda gute? Ntabwo wareba izikorerwa mu Rwanda zitujuje ubuziranenge ngo wirengagize n'iziva hanze. Nabyo hari ingamba, byanga bikunda Minisiteri y'Ubucuruzi ndetse n'abazemporuta baraza kuganira, hari ikiraza gukorwa nazo, byanga bikunda birazigeraho. Yego, hanyuma ubwo dusubire na hahandi twahereye tariki 14 z'ukwezi gushize, ubwo na Minisiteri y'Ubuzima yashyiragaho amabwiriza agomba kugenga ibinyobwa biri muri ibi binyampeke n'ibindi binyobwa byitwa agakondo. Ni hariya twahereye abantu. Amakuru yatangiye kumenyekana ari uko abantu bagiye banywa imitobe, ibigage muri kominote, bikabagiraho ingaruka. Hariya ubu noneho abaturage bamaze kubyumva, iyo mukoze iperereza na mbere y'uko twageze kugenzura inganda, bamaze kubyumva, nta bakihisha mu masaka ngo bakore ibintu bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'abaturage. Ari amabwiriza ya Minisante ari kubahirizwa ate ku bijyanye n'inzoga zo muri kominote? Amabwiriza arubahirizwa, nk'uko nabikubwiye, mu nzego z'ibanze bari well coordinated. Umuturage ushaka kwenga aratanga amakuru, ntabwo ari ugusaba uruhushya nk'uko byagiye bivugwa, ni ukumenyesha inzego z'ubuyobozi kugira ngo zinamufashe kureba niba yasuku koko, amabwiriza agenga isuku niba yayubahirije, ko byanga bikunda uwo mutobe yenga ntabwo ari we wenyine, ntabwo yakoresha amajerekani abiri y'umutobe we mu rugo, araza kuwusangiza abaturanyi, ashobora yenda no kuza kuwucuruza kuri botike. Ni ukuvuga ngo hari amabwiriza y'isuku. So, bari kubikurikiza rwose. Abatabikurikiza ni bakeya, nabo wenda twabasaba kongeramo imbaraga kuko ntacyo bitwaye, ndetse twanasaba n'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze gukomeza gukora n'abaturage mu buryo bumvikana, ariko ayo makuru agatangwa. Mukomeje kugarura produits z'izi nganda zari zaramaze kugera ku bacuruzi no muri za butike, ariko ubwo tunakomoze kuri wa muntu ushobora kwinangira akavuga ati: "Jyewe nari mfite dépôt nakuye ku ruganda runaka, ninyisubiza wese baransubiza amafaranga yanjye," akayibika mu buryo azajya avuga ati: "Noneho rero iyi ngiyi iraza no kumfasha, ahubwo umuntu uzajya uyikenera nzajya amuca menshi." Kuri menshi. Ubwo na Dr Murangira araza kuburira abantu bashobora gutekereza batyo. Ntabwo mu kanya nza kubwiye, ahubwo amategeko n'ibihano bireba kwigomeka gusa. Ntabwo kwigomeka, ntabwo byaba byoroshye kubibonera ingingo imushinja kandi ikamuhama. Anyway, ntabwo ari cyo tureba muri rusange, kuko niba Rwanda FDA ivuga ko ibyo binyobwa biri ku isoko bigomba kugaruka, kubera iki watangira kubicuruza amagendo? Ubwo se urumva iyo myaka waba ugiye kurisika kwitamo, activités zawe zigahomba kubera yenda iyo stock wari ufite, bigereranya wumve icyaba kiremereye. Simpamya ko hari abari buze gukora iyo resistance. Yego, Dr. Urakoze cyane. Ubu hano turi mu bukangurambaga aho dusaba uruhare rw'umuturage. Wumve ko ibi byose biri gukorwa ni ku bw'ineza yawe wowe muturage, ni ku bw'ineza yawe. Dufite ingero nyinshi, twabonye ubuhamya bwinshi bw'abo byishe, abo bitishe byabahinduye ibimuga. So, dufite ingero nyinshi rero zo kureberaho nawe. Ubu rero wowe ntihagire ugerageza gushaka guhisha. Mu kanya nza numvise ikiganiro ngo abanyamakuru bamwe bari bari gusesengura ibi bintu, ngo aho ngo bumvise ngo bamwe ngo izi nzoga zaciwe, ngo baragenda baragura, ngo umwe ngo arajya afata akabaza ati: "Harya n'aka karaciwe?" Ugahita kagotomera. Mubwize ukuri, niba ubikora uriyica, uriyangiza, kuko ibi bintu urabizi neza, byagaragaye abo byishe. So, si ngombwa ko hagira ufatwa cyangwa ngo ahanwe kubera ibi ngibi. Rero turasaba uruhare rw'umuturage. Umuturage niwe wa mbere ugomba kubyanga, agatanga amakuru aho biri, kuko nihagira n'ugerageza kubyimura bikura muri dépôt ashaka ngo kubishyira mu nzu iturwamo, ntaho urwego rw'ubugenzacyaha n'inzego zishinzwe kubahiriza itegeko zihejwe igihe cyose hakekwa ko hari ibintu bigize ibyaha. No mu cyumba cyawe twageramo, no munsi y'igitanda, ntaho wahisha. Si ngombwa rero kujya muri ibyo. Ngo ikindi, ntihagire ugushuka ngo mbikire ibi bintu, ngo ugwe mu cyaha cyo guhisha no kubika ibintu runaka. Uruhare rw'inzego z'ibanze rwo ni urwa buri gihe, ariko noneho n'uruhare rw'umuryango kugira ngo babwire abantu, babwire abagize umuryango, babashishikarize. Ubwo abagize umuryango bose turabumva, nabo ntihagire ukomeza kwishora muri ibi bintu, ahubwo dufatanye twese, dutunge agatoki aho ibi binyobwa biri n'abashaka kubihisha aho babishyira. Hari ikintu nshaka kugira ngo wenda duceho akarongo. Yego. Muri ririya tangazo abantu basomye, basoma liste bagera ku 101, ariko hari ubutumwa buri hasi bibagiwe gusoma bamwe. Hari abo nagiye nkangura ntimwabubonye, buvuga abamamaza. Abamamaza ririya tangazo rya Rwanda FDA hasi. Baravuga ati basabye n'abantu bamamaza bafite ibyapa bafite bose babikureho. Ubwo ikigiye gukurikirwa tugiye gusaba ko iryo tegeko ryubahirizwa. Ubwo rero iyo publicité niba wari uyifite uyikureho, niba hari aho ubyamamaza ibyapa bimanure, kuko niko itegeko rivuga. Ubwo harimo n'ibitangazamakuru cyane, ibitangazamakuru kontra waba ufite yose, yaba kuri YouTube channel yawe, yaba kuri radiyo yawe, shyira bikureho, niko ririya tangazo rivuga hasi. Ngira ngo tubifatanye ubutumwa kuko niko byacika, nta kundi. Yego Maurice, turavuga urubyiruko Abanyarwanda, ariko reka twitse ku cyiciro cy'urubyiruko. Urubyiruko hari imibare nahoze ndeba yuko ruri mu babaswe n'ikoreshwa ry'inzoga. Reka tugaruke ku rubyiruko 7%, yego babaswe n'inzoga. Reka tugaruke kuri uru rubyiruko ari nazo mbaraga z'ejo hazaza. Turarinda umunyarwanda wese, ariko kandi by'umwihariko urubyiruko n'ababa bakibyiruka nizo mbaraga z'ejo. Urubyiruko iyo murebye ishusho muri ubu bugenzuzi bwakozwe, mubona ishusho y'urubyiruko mu bijyanye no kunywa ibinyobwa bitujuje ubuziranenge n'inzoga ihagaze gute? Urubyiruko buriya ni sekiteri imwe nanemera cyane, kuko bafite imbaraga, baravamo bajya muri polisi, mu ngabo, abandi bakaba engineer, abandi bakajya mu buganga, abandi mu barimu. Ariko ni nacyo gice cyane kiri atake. Bano bakora zino nzoga nibo bareba cyane. Kubera iki? Arakorera utwo dufaranga. So wasangaga amubara akavuga ati niba abasha gukora umubyizi w'10,000 byibura 3 arabinsigira, asinde vuba atahe. Ariko ejo ntabwo bakizamura amatafari ya rukarakara cyangwa se arimo kubaka ngo azamure icyuma. Uracyabona hari umusore w'imbaraga upfa kubona, umusanga ari bake bake. Si ukuvuga ko babaye abasinzi cyane, ariko cyari cyo gihe kugira ngo barengerwe, kuko izi nzoga nibo abazikora nibo akenshi barebaga. So nkaba nababwira ngo mucire birarura, kuko ibinyobwa byagaragayemo uburozi. Iyo urebye generasiyo yabo abo mwakuranye ntuburamo umwe mu 10 mwiganye, reka ubwo nagabanyije, ntuburamo umwe ubona rwose yaragwingiye kandi yari umusore w'ibigango, akagombye nawe kuba ari kwiteza imbere. Icyo bakangurirwa rero ni ukugabanya, ni ukureka burundu. Reka ndeke no kugabanya, ni ukureka burundu icyitwa ibisindisha, kuko imbaraga z'ejo z'igihugu nibo zishingiyeho. Yego. Hari rero kugabanya cyangwa guca burundu inzoga zitujuje ubuziranenge, ariko dufatiye ku cy'urubyiruko yaravuze, hari no kugabanya ikibazo cy'ubusinzi bukabije mu rubyiruko. Turacyafite inganda zikora inzoga imbere mu gihugu, turacyafite iziva hanze y'igihugu, nubwo izi nganda zikora ibitemezo zafunzwe. Dushobora mu minsi iri imbere kubona izindi ngamba zijyanye no guca ubusinzi bukabije cyane cyane mu rubyiruko, zikorewe no kuri izi nzoga zisanzwe zemewe. Erega izi nzoga zisanzwe nazo ntago burya kuzihoramo ari cyo gishoro, kuko icyitwa non communicable disease cyangwa se izi ndwara zitandura nazo zibangamira iterambere ry'urubyiruko cyane, kuko ntiwakagombye kubona umwana ukiri mu myaka 20, 30 ari kuri dialyse kubera ko alcohol yabaye nyinshi, aratitira, ntabasha kurya, kandi icyo gihe no ku isoko ry'umurimo nta gaciro aba agifite. Uhita ubona rero ari igihombo. Nkwibutse ko harimo abarize, ababyeyi babatezemo guhindura ubuzima bwabo ndetse nabo ubwabo. N'izo nzoga tuvuga ngo zisigaye ntabwo ariyo mahitamo. Hari byinshi byo gukora mbere yo kuba inzoga ariyo yaba amahitamo. Reka tugaruke mu byaha byihishe inyuma y'inzoga cyangwa n'izo binyobwa tuvuga ko byari ibinyobwa bifite za alcohol nyinshi, ubwo wenda n'ibyari bitarimo uburozi, ariko mu byo wareba koko ugasanga agacupa kangana gutya umumotari agendana, umuntu uri kugikwa afite n'agacupa gafite alcohol iri ku kigero cyo hejuru, ku buryo bimworohera cyane no kwishora mu byaha. Twabonye icyaha cyo gukubita no gukomeretsa, twabonye icyaha cy'isambanwa ry'abana, usanga ibyihishe inyuma ahanini ari umubare w'abakoreshaga izo nzoga. Reka tujye ku bindi byaha. Umuntu Ubwo ni ukuvuga ba bandi bakoraga izi nzoga bavuga bati wenda hari ibyo bamfungiye, ariko nshobora kugaragaza ko hari ibindi nanone nshobora gukora, ariko mu by'ukuri nyuma hihishemo ibyaha. Harakora iperereza rirakomeza gute, Dr, kugira ngo tubashe kumenya ngo koko ubu bukangurambaga buzajya kurangira icyagombaga gukorwa cyakozwe? Edith, urakoze cyane kuba uciye umurongo ku iperereza. Ntabwo iperereza riri burangirire ahangaha, nta nubwo sinzi ko rizarangira. Ndetse n'iyi kampeni ikorwa ntabwo tuyikora ngo turekere aho, izakomeza paka uyu murongo wumvikanye, uyu murongo muzima wafashwe wumvikanye. Iperereza rizakorwa mu mafuti yose cyangwa mu byaha byose byagiye bikorwa. Hariho iyo wumva commentaire nyuma y'ibi byemezo byafashwe, hariho abavuga ngo ese ngo igenzura ngo kuki ritakorwaga, ngo ibyangombwa, ibyo byose urumva baba bashyira mu majwi, hari ibyo baba bashaka kuvuga. Iperereza rizakomeza muri ubwo buryo bwose. Uzasanga nyine yarakoze ikinyuranyije n'itegeko, ubwo itegeko naryo rizakurikizwa. Muri kampene y'ubushize, ngira ngo n'ubundi hari iyo twari twakoze turwanya izi nganda, hari abafashwe bamwe batangaga amakuru uti hari abantu baje ngo muri inspection, agatanga amakuru akagira ibyo ahisha. Ubwo iyo yatangaga amakuru nawe hari ibyo yagenerwaga. Urumva hajemo ruswa, hajemo gukoresha umwanya ufite mu nyungu zawe bwite. Ni ibihano bihanwa hagati y'imyaka 5 n'7 n'amafaranga n'ihazabu ritari ritoya. Urumva rero mu iperereza ibyo byose nibigaragara, uzabigaragaramo wese mu ruhare yaba yaragizemo rwose, ari ruswa, ari ugukoresha umwanya afite mu nyungu ze bwite n'ibindi n'ibindi, uwo nawe ntazabura gukurikiranwa, kandi muri catégorie zose. Iyo mvuga muri catégorie, mu byiciro byose birebwa n'iki kintu cyo kurwanya izi nzoga zitujuje ubuzima. N'uwaba afite amakuru, namwibutsa ko byemewe rwose gutanga amakuru ku rwego rw'ubugenzacyaha mu buryo bw'ibanga. Nawe ubwawe ukavuga ati: "Jyewe ntunze, mbahaye amakuru aya n'aya, mugende murebe aha ngaha," tuzabyakira, kuko uwo nguwo arindwa n'itegeko. Ni nacyo dushishikariza abantu, kuko niba wumva neza uburemere bw'iki kintu, ukaba uri Umunyarwanda muzima, ukaba ufite amakuru y'amanyanga y'ibyaha byakozwe, turagusabye wegere urwego rw'ubugenzacyaha uduhe ayo makuru. Nushaka ko izina ryawe ritamenyekana, ntirizigera rimenyekana, kuko urugamba ni urwacu, tugomba kururwana twese tugafatanya aho waba uri hose. Ntabwo amanyanga yabura muri ibi bintu. Ayo rero niyo dushaka, kandi vuba aha ngira ngo tuzagaruka tunababwira ko byagenze. Muri ayo manyanga, arafashaho Adolphe gato, hari n'imibare yagiye igaragara y'abayobozi mu nzego z'ibanze bashinzwe kuba ari bo bafatanyabikorwa, abo ari bo bafata iya mbere mu kurwanya izi nzoga, bakaba bazi amakuru bakicecekera cyangwa se bagakingira ikibaba. Murabaha ubuhe butumwa? Sindi buvuge inzego z'ibanze cyane, kuko abantu benshi bakunda kuvuga inzego z'ibanze. Inzego z'ibanze ntabwo, wenda ashobora we kuba adatanga amakuru, ariko noneho hariho n'ujya muri inspection akica ijisho. Sibyo? Navuze nti muri catégorie zose, mu nzego zose, iryo perereza rizakorwa. Ntagize uwo ntunga agatoki, ariko hose iryo perereza rigomba gukorwa ryagutse. Ntabwo navuga wenda ngo ndariha igihe cy'amezi angahe, oya, tuzagumya duperereze igihe cyose amakuru aza. N'ikindi kandi, buriya ikindi nabibutsa, buri cyaha cya ruswa ntigisaza. Igihe cyose amakuru abonekeye, ntabwo byabuza kugira gukurikiranwa. So, turasaba abantu, icyo dushishikariza abantu hano ni ugutanga amakuru, byaba mu buryo bw'ibanga cyangwa se mu buryo bweruye, uko utanga amakuru wese yumva abyifuza. Yego. Maurice, murabwira icyo umuturage usanzwe w'umuhinzi ushobora gutekereza ati Ndagurisha he bya bitoki byanjye ko uruganda duturanye ruri mu zafunze? Ndagurisha he amasaka yanjye? Ubu turi mu bihe by'umwero, ko wenda aho nagurishaga uruganda rwafunze. Muramubwira icyo ushobora gutekereza rye? Ntabwo umusaruro w'ibitoki wapfa ubusa. Erega ikintu tugomba kwemera muri uru rugamba ni uko hari kurwanywa bakoraga nabi, ariko wa wundi wenga akatanga amakuru ku bayobozi, akaba yerekana uburyo ki atunganya ibitoki bye, ntabwo ngo wahagaritswe. Hararwanywa wa wundi wabigize ubucuruzi kandi agamije gusindisha abanywa, kuko hari amasantere ujyamo. Ejo bundi nari i Gicumbi, hari umutobe ngo witwa Amavubi, kandi ni umutobe, imagine, ariko witwa Amavubi. Kubera iki? Wengwa mu gitondo, nimugoroba uwunyweye aba yabaye ivubi. Ni iki kiba kirimo? Kubera iki udusantere twacu tw'ubucuruzi tutakigaragaraho za vibe wasangaga z'ubucuruzi nyine, umusaruro, abacuruzi? Hose usigaye usanga ari ubusinzi, ni ibyuma muri za etajeri. Uzabirebe amasantere y'ubucuruzi, kera wasangaga hari umucuruzi rwose ufite botike iremereye irimo ibintu byose ubona ko ari, ariko ubu usigaye usangamo amacupa y'inzoga nyinshi. Noneho ugasanga muri communauté igihari ni RIB buri kanya iraza gutwara. Yego. Buri wa gatanu ugasanga ababyeyi basubiye gusura muri za transit center, nta gikorwa. Ugasanga hari umubyeyi ufite abana babiri, batatu muri transit center b'abasore bakagombye kuba bari ku kazi. Ntabwo rero wa wundi ufite urutoki yabura uko yenga, ntabwo wa wundi wasaruye yabura aho arugurisha cyangwa se ngo yenge. Urebwa ni wa wundi ushyiramo ibidashyirwamo, uvanga, agakaranga isukari, agakora n'ibindi byose kugira ngo agasantere kaze gusinda. Uwo muntu niwe iri tegeko rireba, niwe iyi crackdown iri kureba. Yego, turimo turanagana no ku musozo. Ndagaruka ku ngingo ya nyuma ya ririya tangazo ryo kwamamaza. Ndabibaza Maurice, nzi ko usobanukiwe ibijyanye n'itangazamakuru. Itangazamakuru ni umuyoboro mwiza, ariko nanone itangazamakuru nicyo kintu cyanakoreshejwe kugira ngo tunamenye izi nzoga. Twarabibonye ku byapa, ku mateleviziyo, ku maradiyo. Yego, baracuruzaga, ariko se bo murabagenera ubuhe butumwa? Kuko nta tangazamakuru uyu munsi rikora kuri social media, byagorana cyane ko umuturage yakumva nyine afite rya rari ryo gushaka kunywa cya kinyobwa umunota ku wundi. Urakoze. Uravuze uti nzi n'itangazo. Yes, nabibayemo. Abo twakoranye bose bazi neza ko ntigeze na rimwe nshyigikira kwamamaza inzoga mu gitondo. Iyo wanabikoraga naravugaga nti: "No, ibikoze ni amakosa." Kwamamaza inzoga buriya byakagombye kugira amategeko yihariye abigenga, ndetse n'itangazamakuru, urwego rw'itangazamakuru rwigenga rukabitangamo umurongo kuri amaradiyo, aho tureba ngo ni sangapi, strategically ni sangapi kwamamaza inzoga byakagombye gukorwa, birakorwa na bande, ndetse gute. Ntago ari amasegonda 45 yo kwamamaza inzoga. Ntago uyamamaza ngo usoze utavuze ko ari mbi, icyo kikaba ari nacyo kinini. Nk'uko no ku itabi byanditseho. Kuko sinzi niba izi nzoga zino z'ibyuma bavanyeho wari wayinywaho. Did you taste? Ntabwo ikumara inyota, ahubwo iragutwika. So ntikumara inyota, ntabwo ari amazi akonje, si amata akonje, ntabwo ari amata ashyushye, ntabwo ari icyayi byibura ngo iyi iragutwika. So kuyamamaza ukanatinzaho cyane, buri gitego ukongera ukagaruramo ya nzoga ko ari ibiteye, ko utsinze kiriya gitego arizo mbaraga zibimuteye. N'uwatwaye igare. Igare ko ritwarwa n'ingufu, ko kandi ingufu hari ukuntu tubeshyana. Noneho ugasanga kubera ko social media zihari, ufite influencers 10, 20 uha amafaranga ya buri kwezi ahoraho, kuko babwira benshi icyarimwe. Hari ukuntu bamanipira itegeko, biraza kurebwaho, ariko iki ni cyo gihe kugira ngo nabo tubabwire ngo no. Murakina n'ubuzima bw'abaturage. Ntabwo mwavuga ngo muratanga mituweli y'abaturage b'umurenge wose, ariko ngo muri ba baturage watangiye mituweli hazavemo 300, 500 bagiye kuri dialyse. Hari umuntu ubeshya undi. Hari ikintu batagira cyitwa CSR. Uramutse ugiye kureba muri corporate social responsibility zabo, bakoramo iki? Hari amafaranga byibura bajyana mu bigo bya sobering, byo gutuma bazinyweye bagarura ubuzima. Hari contribution bajyana hariya hakurya hano Ngororamuco. mu bigo ngororamuco. Hari transit center bashobora byibura kuvuga ngo turayifata in charge. Aka kanya uramutse ubarebye, akenshi wasanga aya ni amezi ya summer, bibereye muri vacances. Ku meza banyweraho ntabwo ari byo banywa. Niba ukora ikintu utanywa se, ubwo urumva nta kibazo kirimo? Merci. Yego, turimo turanagana no ku butumwa. Ni ubuhe butumwa, Dr Murangira, muha abaturage ndetse n'abashobora kwishora mu byaha, kuko cyane cyane mwebwe mureba n'ibyaha? Urakoze cyane. Ubutumwa bwa mbere, ntihagire ugerageza gushaka kuresista cyangwa se kubangamira ishyirwa mu bikorwa ry'iyi campaign turimo mu buryo bwose wakoramo. Ari ukujya hariya ngo ugiye gusesengura, ngo utangire kubirwanya, gukora anti campaign. Twe turi muri campaign. Ntihagire muri iki gihe cyo kubifata tubishyira ahantu aho bigomba kumenwa ngo wowe ujye kubihisha. Ntihagire ukora ikinyuranye n'ubu buryo bw'iyi campaign yateguwemo, kuko aho ngaho haraza kuvamo ibyaha, usanga umuntu yaguye mu byaha bitari ngombwa, kandi ibihano biraremereye. Ikindi ndasaba buri muntu wese, navuga ngo join us muri iyi campaign, muze twese tujyane muri iyi campaign yo kurwanya, kuko byanze bikunze mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari uwawe ushobora kugirwaho ingaruka n'izi nzoga. Hari ikintu ngira ngo wenda dufate nka slogan, buri muntu wese abaze mugenzi we ati: "Turi kumwe muri uru rugamba rwo kurwanya izi nzoga zitujuje ubuziranenge?" Mbikubaze, ubibaze undi, undi abibaze undi, bibe ibya twese. Intero ize kuba imwe, tuvuge ati: "Twese turi kumwe." Kuko ntabwo tugomba gushukwa n'ibyo abamamaje bavuze, ntabwo tugomba gushukwa ngo akazi, ngo byatangaga akazi, ngo byatangaga umusoro. By the way, n'uwo musoro bavuga, isesengura ryaje kugaragara ko ayo biba ariyo menshi. Uwo musoro rero, ntibagire ngo batanga umusoro, batanga akazi, ariko hagapfa benshi. Ubwo inyungu iri hehe? Reka dufatanye. Akabeshya abantu muri mituweli, bikarangira, ngira ngo minisita w'ubuzima yarabigaragaje cyane. So, baza mugenzi wawe ati: "Turi kumwe muri uru rugamba, muri uru bukangurambaga bwo kurwanya izi nzoga zitujuje ubuziranenge?" Twese dufatanye muri area zose barimo, cyane ba social media influencers turabasabye, itangazamakuru turabasabye, dufatanye, kuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi tuzi abo byagizeho ingaruka kandi tutishimiye, tudashaka ko bikomeza. Yego, reka tunabashimire cyane kuba mwitabiriye ikiganiro cyacu. Dushimiye cyane Uwera Jean Maurice, ni umuvugizi wungirije wa guverinoma, mwakoze cyane. Mwakoze cyane. Dushimiye Dr Murangira Thierry, akaba ari umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, mwakoze. Murakoze cyane. Yego.